yabimbwiye mu mwaka w'ibihumbi 2001 nuwo hariya ku Gisagara. Niyo mpamvu udashobora gutembera ngo ugere ahandi. None kwirinda ntago biruta kwivuza. Yarabikubwiye. Yarabingiye. Ongera yangwa yakubwiye ko ngo bigenda bite? Ngo babaca igitsina cyabo bakabaca n'umutwe n'amabere. Nibyo bintu n'amaboko abiri. Nibyo bintu batwara. Umutwe, amabere n'igitsina n'amaboko. Hanyuma ibyo bakavuga ko byaberaga bavuga ko byaberaga he ngo uko yabimbwiye ngo twebwe ngo tuvamo ngimiti ngo yamahi. Ayo namarira y'urukundo ukunda kinije muzi no kuri Kimana wera ko mukunda warashize ko narashize bimubwiye narashize mubwira umurande buzaje kumureba asa atuye he ngo nzaje Akimana Sifa abantuye mu karere ka Huye umurenge wa Tumba umudugudu wa Kimana akagari na Karango. Sifa wavutse mu mwaka? Navutse muri 1983 itariki 12 z'ukwezi kwa kane. No kuvuga ko ufite imyaka ingaho ubu? Mirongo itatu n'irindwi. Sifa Mkarama ko ndeba wagira ngo urumuzungu. Nase kariki Imana yandemye. Imana niko yakure. Nje narabyakiriye mama kimbyara yarandeze ndakura jyana ku ishuri nagarukiye mu mwaka wa 3. Mama ahapiriye amaje gupfa nabayeho nabi ubuzima bumbana bubi nanibura cyane. Sifa turabona umuntu akurebye yagira ngo umuzungu cyangwa se ntabwo wirabura cyane nkuko abandi birabura. Uragira uti niko wavutse ariko ko wize amashuri ukagera mu mwaka wa 3 bakubwiye ko byatewe n'iki kugira ngo uvuke? Uko mama yabimbwiye ngo byatewe n'icyo bita melanine y'umugore cyangwa se y'umugabo hari igihe biba bitangana gasaba rero yuko wabyara umwana usa nanjye. Je nuko mama yabimbwiye ariko mama yamfataga nk'abandi bana akankunda nk'abandi bana yajya kutugurira imyenda je na murumuna wanjye bakatugurira imyenda isa nkabona koko twese yuko abantu turi kimwe kuko uko waba uri kose upfa kuyubaha ubundi wowe kemura ikibazo witware neza numara kwitwara neza byose birashoboka kuko Imana iravuga ngo burya ijambo ry'Imana riravuga ngo dukunde ikiremwa muntu nkuko natwe twikunda. Sifa duhuriye hano tubwiye ko ufite imyaka 37 kandi wize amashuri abanza atatu. Ariko wabajije mama wawe akubwira ko ngo hari ikintu bita melanine ari cyo gituma uruhu rwawe rugaragara nkuko tukubona. Mu mashuri abanza wiga amashuri abanza ukageza mu mwaka wa 3 niki cyatumye udakomeza kwiga ngo urangije amashuri? Icyatumye ntiga ngo nkomeze nyarangize ni ukuvuga ngo mama yazize indwara arapfa maze gupfa abantu baramushyingura ubwo nanjye nkomezaho ubuzima bwo hanze bwo kwibera hanze kwirarira mu muhanda
nkiberaho nabi kugerana n'ubu ngubu njyewe ubwanjye mfite umwana ariko se yaramunyaze aramujyana kubera yuko we ntabwo yavutse asa nanjye. Sifa umwana ntabwo yavutse asa nawe? Ni ukuri pe. Byatewe n'iki kugira ngo avuke adasa nawe? Burya bajya baca umugani mu Kinyarwanda ngo imfizi iriyimiriza pe. None se namubyara adasa nanjye aba ari umwana wanjye mba namukuye mu nda yanjye mba namubyaye, nta mpamvu yo kutakunda ubyaye, nta n'impamvu yatuma utamukunda. None se Sifa ufite umugabo wawe sheri uragwa tubwiye niba wubatse usibye kutubwiye ko umugabo wawe umwana yamutwaye no kuvuga mwaratandukanye twarabanaga ariko twaratandukanye hanyuma atwara umwana hanyuma se ukeka ko yaba yaratwaye umwana kubera yuko umwana atasaga nk'uko usa? Nyine nibanza ari nacyo yamujyaniye kubera yuko tutasaga, icyo yashakaga yarakibonye nyine yagombaga kukijyana. Kandi iyo umuntu atwaye ibye ariko umugabo wanjye aza kunsura pe, aransura rwose nta kibazo, nubwo nawe kandi nawe ari umukene. Ni ukuvuga ngo adopt privilege, ni ukuvuga ngo isaha iyo ari yo yose agomba kuza akandeba, kareba uko meze, kareba uko nteye, nta mpungenge yo kuba yavuga ngo ntiyaje muha karibu nk'umugabo kamuha akantu se. Nta kibazo pe. Sifa karame ubundi uvuka wavukiye hehe? Mvuka jewe mvuka navukiye mu murenge wa Tumba, navukiye mu karere ka Huye, hariya maternity ariya y'Imana nijye wayafunguye. navutse muri 1983 itariki 12 z'ukwezi kwa 4 imvura igwa byahatatu niho navutse mkabyarwa n'umubyeyi wanjye Mukabutera Veronique na Sumayire Innocent. Sifa muri 1983 ubu turi mu karere ka Huye. Ndakeka ko hatitwaga mu karere ka Huye, hitwaga muri komine Ngoma, segiteri Tumba, Serire Rango. Sifa ubu ufite imyaka 37. Sifa wari wagereye Kigali nahageze rimwe, nabwo nahageze muri 1995. I Kigali nahageze muri 1995. Ubu se wahangeza nahamenya, ubu nareba Nyarugenge kwisa. Sifa ubu tuvugana turabona wenda kamera iragira uko byerekana, ariko watubwiye ikintu cyitwa melanine aricyo gituma nyine wavutse gutyo. Bamwe hari n'igihe babyita ngo ni ubumuga bw'uruhu. Nibyo rwose ni ubumuga bw'uruhu. Gute? Ati gute? Izuba riratwica, ntushobora kujya guhinga ku zuba umeze gutya, ntushobora gukora ikintu kiremereye umeze gutya, ntufite kuba n'abandi bana rwose bafite uruhu rwanjye, abana batoye bafite uruhu rumeze nk'urwanjye, ntago aba yemerewe kujya ku zuba rwose. Ubu sinajya guhingira umuntu muki, sinajya no gukuburira umuntu muki, nawe ubwo arakureba. Bibaye bigenda gute? Bigenda gute biramutse bibaye nyine wagwisuka? Sifa wagwisuka ntago wahinga? Guhinga nabwo nahinga mu gitondo, nageze saa 4 nkavamo. Saa 4 waba wacomotse? Naba nacomotse nk'uko ari muki. Udacomotse byagenda bite? Uruhu rurangirika, ugashwanyagurika, ugatemagurika. Reba nk'ubu njyeweho rero nta n'amavuta abandi bo barayafata, ariko jewe nagiye hano ku murenge wa Tumba barayanyima.
bambwira yuko ngo nta sisiteme yanjye ibarimo. ayo mavuta urimo utubwira ni amavuta ameze ati ewana no muri farumasi barayacuruza. hari umuntu w'umugiraneza wigize kuyampa arayangurira hariya muri farumasi. rwose imirimo yose narayikoraga, haba guhinga nkahinga, haba no bavuga ati tujye guhinga bagenzi banjye nkagenda nkahinga nta kibazo. nk'uyu muturanyi yenda wahanga akavuga ati kwino nkuburire nkagenda nkakubura akampera. ariko umugiraneza niba yarisubiriye iwabo ntabwo mbizi. Sifa turacyaganira ubu ngubu tuvugana tubwiye ko kubera imiterere y'uruhu rwawe hari ibibazo bimwe na bimwe ushobora kugira. byaba bifitanye hari isano yaba ihari ijyanye n'uruhu rwawe no mu kuva mu ishuri ryawe ugeze mu mwaka wa 3? yewe kuva mu ishuri byo byari byo. kuva mu ishuri byo byari byo kubera yuko abantu benshi n'abana twiganaga abenshi ntago banyishimiraga. ariko abo tumaze kumenyerana twarakinaga agapira tugakina mu buzima busanzwe. hari n'aho twagiye kwiga tukiga turara. hari umwe twararanaga witwaga Juliette, twararanaga tugakundana tukambarana n'imyenda twarambaranaga. Juliette nta kibazo yo nanjye nta kibazo twariganye pe. ubu Juliette abahe Juliette abahe ntabwo mbizi ntimuherukana. reka tugaruke no mu buzima busanzwe. wenda ubundi mu buzima busanzwe ukora iki? mu buzima busanzwe mu buzima busanzwe icyo ni ikintu nikorera. iyo mbonye udufaranga ndagenda nkirangurira udukara nkadushyira ku ibaraza mu rugo. ushaka utwijana nkamuha, ushaka utwa 200 nkamuha. cya gihe nkabona ikindenge nkabona n'ikintunga. urumva? yego tugaruke nanone mu buzima busanzwe. iki igusha abantu b'abagabo ikabashyira mu biyobyabwenge byinshi cyane. hanyuma umaze kwambara urikwije uhita ukora iki? uhita fata inzira nyine ukagenda muri gahunda zawe nyine. niba uri umucuruzi ugahita ujya mu gucuruza, niba uri umuhanzi ukajya gukiranura za gitari zawe. turakomeje. yego ubyara ufite abana bangahe? ufite abana bangahe? mfite umwana umwe. bwa mbere mbyara nabyaye impanga bana abahungu 2. umwe arapfa undi abaho ndamurera. maze kumurera kubera ko asa n'ubundi atanyishimiraga araza aramujyana. ariko nubwo yamujyanye mwana wanjye aza kumusura. ariko burya akabura ntikaboneke ni nyina w'umuntu. Sifa dukurikije imiterere y'umubiri wawe n'uruhu rwawe hari ibyo twajyaga wari wagera ku Kanyaru? kubera iki utaragera ku Kanyaru? kandi ndahagera kuko leta y'ubumwe n'ubwiyunge irambungabunga ntacyo mvura. yakubujije kugera ku Kanyaru? ku Kanyaru se naba mpagejejwe n'iki? sindanahatemberera simpazi pe. natareka ntabwo mpazi. hari ibyo twajyaga twumva ko abantu bafite imiterere y'uruhu nk'urwabo ngo ari iboro mu bihugu bimwe na bimwe. ngo baduca umutwe. wowe wabyumvise gute? yako nabyumvise. hari uwo twigeze kuganira nawe kuko bari bavutse ari impanga nyine yari yagambaniwe na se wabo
baramujyana ngo babaca igitsina bakabaca n'umutwe. Niba uri umukobwa baguca ibyangombwa bya gikobwa bakaguca n'umutwe. Yabikubwiye ryari? Yabikubwiye ryari? Yabimbwiye mu mwaka wa 2001 nuwa hariya ku Gisagara. Niyo mpamvu udashobora gutembera ngo ugere handi. None kwirinda ntago biruta kwivuza. Yarabikubwiye. Yarabimbwiye. Ongera yangwa yakubwiye ko ngo bigenda bite? Ngo babaca igitsina cyabo bakabaca n'umutwe n'amabere. Nibyo bintu n'amaboko abiri. Nibyo bintu batwara. Umutwe, amabere n'igitsina n'amaboko. Hanyuma ibyo bakavuga ko byaberaga he? Ngo uko yabimbwiye ngo twebwe ngo tuvamo ngo imiti ngo y'amahirwe. Ariko rero burya cyo nakangurira abantu burya amahirwe arisana. Uravugira uti amahirwe atangwa n'Imana. Uragira uti abantu bavugaga ko ngo muvamo imiti y'amahirwe. Nawe byakugezeho se? Ngwiki hari n'uwigize kunyiba ariko kuvunika kano kaguru. Njyewe ndabacika bandasa itako. Byabereye he? Byabereye. Nabacikiye hariya muri Nyakizu kuri Nyamwakizi niho nabacikiye. Mwahuye gute? Wari wagezeyo gute? Nagezeyo gute? Navuye mu mujyi. Uwuhe mujyi? Umujyi wa Huye. Yego. Niviriye mu mujyi. Hari akucyara burahabona hari hatiparitse ari amazu yari yarigize hasi. Ubwo noneho manutse ati ngwino tuguhere ifoto. Nicaramo. Nzi ko nicaye mu modoka ko kuri Bungezi Itumba. Bagiye Itumba baze bakomereza ku Kanyara. Ubwo tugeze mu kabuga ka Nyanza mbita urugi umugeri ndasimbuka niko kuvunika rinota. Ubwo rero natoraguwe n'abagira neza baranjyamisha buracya mu gitondo bahise bahamagara gitifu wahangara umurenge. Maze kumuhamagara twatoraguye umuntu wanyu. Imana zanjye nuko jyewe nari mfite mituweli barebeye aho ntuye bakimara kuntaragura areba no musaya ino nkavunye neza nankoze gutya nagutya. Baranzana bangeza ku murenge wacu. Nashidutse nisanze he hariya kwa muganga hariya Imamba hariya shehashi. Sanga navunitse akaguru, sanga nakutse, sanga bananabuye hano gutya. Ubona kuvuga ngo nibagaruka bazaza bahita banzana. Kureba banshyizeho ikimenyetso cya gutya na banshyizeho cya gutya na gutya. Nibagaruka bazanjyana. Ugira impungenge ko ibyakubayeho bishobora kongera kukubaho se? Bishobora kumbaho kuko nicyo gihe. Kugira ngo bitakubaho harasabwe kugira ngo bitambaho nyine ngomba kwizera Imana kandi nkanasenga. Ariko ahanga dutuye haba kaminuza. Ahanga ngusanze mu karere ka Huye. Ahanga kaminuza yo irahari pe. Bamwe baragira bati Sifa atera ishavu. Umubano wawe n'abanyeshuri ba kaminuza ubuteye gute? Reka ibyo ngibyo ntabwo nkibigenderamo. Ntabwo rwose ibyo ngibyo nta n'ukibimbaza. Ariko barakubazaga ukabatera amashavu bagatsinda neza. Harabimbazaga ariko jyewe
hari ukuntu umuntu abigenza wabateraga amashaba utarinze gukora n'ibyo hari ukuntu ubigenza atubigenza uturinze ese wamukorera iki kugira ngo atume byose bishoboka wakora iki uzi ikintu wakora ukikubwirira ahangaha ndumva bigoye ibigoye ni ibiki kugira ngo nkikubwire ariko rero bibaye ngombwa nanakikubwira ariko si wakikubwira kuko rwanda nawe ntacyo waba ukibuze ukibuze hari icyo waba nta na kimwe nta na kimwe bitwaye iki bitwaye no ubwo ni ikihe ni iki wowe pfukama niba akubwira ati jyawe ibibazo birangoye pfukamusenge musengere rwose n'umutima wawe Sifa karame ku myaka yawe 37 ugira inshuti z'abantu benshi mfite inshuti z'abantu babiri z'abagabo na babiri yego hanyuma mu bandi bantu bafite ubumuga bw'uruhu nubwo byakwitwa gutyo abo muziranye ninde nande babagore cyangwa nubwo babagabo ariko jewe niyo baba abagore nta kibazo muri huyu zinde muri huyu zinde musa undi dusa nta n'umwe ni Kigali wabaye nta n'umwe pe wanzi twasaga ni umudamu witwaga Korodina w'i Kigali twanasaga twanabyariye rimwe na Patrick wigaga ubuhanzi ariko ngo nsigaye numva ngo yabaye umuhanzi noneho wuzuye Patrick ngo yabaye umuhanzi ese yajaje kunsura se kuntu namukunda Patrick nabuze numva uvuga Imana cyane nk'uyu munota uyibonye nubwo muri kumwe wayibwira ngo iki njyewe icyo nayibwira ikababarira u Rwanda ikaduha amahoro ikaduha ubwenge ikaduha amashuri ikaduhera abantu ubumenyi ikaduha urukundo ikaduha gukundana ndetse icyo nayisaba umugisha kugira ngo abana banjye bazabeho neza ikaturinda n'iki cyorezo cya COVID-19 ikaturinda ibi byose Sifa tugejeje ahandi hantu noneho uravuga ngo COVID-19 wowe COVID-19 wumva ari iki COVID-19 ni iki COVID-19 ni iki tugomba ahubwo COVID-19 ni ikintu kibi cyane ni ikintu kibi giteye gite ni ikintu kibi giteye gute ikintu kitazatuma usuhuza mugenzi wawe ikintu kitazatuma uhobera mugenzi wawe ikintu kitazatuma uganira neza na mugenzi ndetse n'ikintu utazatuma ujya kunywa agacupa nk'ari wigeze ubwo urumva nta busabane buhari nta rukundo ruhari nta kiruhari ubwo rero urumva yuko ni ugupfukama tugasengera igihugu cyacu Sifa karame wambwiye ko wize amashuri atatabanza ubwo uzi kubara ngize gutyo ubwo ni kangahe iri ni rimwe gutyo ubwo kabiri gutyo ubwo gatatu ubwo ugiye kutubwira ibintu bitatu ukunda duhereye ku icyambere nkunda urukundo icya kabiri nkunda kubana na mugenzi wawe icya gatatu nkunda gusabana n'abandi
turakomeje ibintu bitatu wanga icya mbere nanga umuntu nkubita icya kabiri nangwa umuntu wambwira nabi icya gatatu nanga umuntu twarwana. okay turacyakomeza tubara twageze mu biryo ikiribwa cya mbere ukunda ni iki nkunda inyama ikiribwa cya kabiri umuceri icya gatatu ibirayi ibyo wanga noneho mu biribwa icya mbere amateke icya kabiri imyumbati icya gatatu ibijumba. aha turacyakomeza Okay. ibintu bitatu bikunezeza bineze twagiye mu binyobwa icya mbere inzoga iyi inzoga ziri amoko menshi nkunda ka primus sheri gahuza nuzi gahuza miryango kabiri na ka mitsingi gatatu no gukundana na mugenzi oya ni mu wanjye binyobwa mu binyobwa nabwo habamo urukundo. ariko batubwiye ko ikinyobwa cya mbere ukunda ari primus batubwiye primus kabiri mitsingi gatsindagira urukundo gatatu ugakundana na mugenzi wawe. iyo ngiyo ntabwo ndayibona ku isoko irahari turangira hiyo ubwo ni ukuvuga ngo ni sikoro inzoga iryoshye nyarwanda. Sikoro ariko hari n'izindi hayitwa morokosi tsindwa n'agasara iriya imena umutwe ntubyuke dunda ubwonko dunda ubwonko rero iyo wayinyweye warigeza n'umugore wawe arakubwira ntabwo umwumva ntabwo mwumva watandukanye n'umugabo Sifa njye natandukanye ubu ngubu umugabo wifuza kuba wabana nawe kugira ngo aza kurambagize nka Sifa agomba kuba yujuje iki ni biki bisabwa kugira ngo Sifa aze kurambagiza aza kunkunda kukurambagiza kunkunda rero umugabo nakwifuza akankunda ni umugabo unywa inzoga ariko agatuza. icya kabiri ni umugabo utanywa urumogi ntanywe n'isigara ariko akayogaho nta kibazo ariko niyo yanywa agakamba nabwo nta kibazo upfa kuba mbona gusa unkunze tu nanjye nakwemerera kuko nawe uri umuntu ufite ibyemezo bya kimuntu nta kibazo uba utwaye. icya mbere ni uko umpa amahoro umutuzo kubana neza kaza umbwira ati sheri shushu bimeze bite ko mbona hano mu rugo ari neza bino nkubwire nyine no kunganiriza Sifa karame ujya wumva radiyo ngenda yumva kuri radiyo wumva hiki yewe numva ikiganiro bita kuri radiyo Sarusi ubundi numva ikiganiro bita I love you. Ese gukunda ni iki? Gukunda mu muntu ni iki? nta n'indirimbo urumva kuri radiyo yahatari iyo ukunda ni iyi iyo turira imbere twumva uko bayiririmba urashaka ko nyikuririmbira iyo ukunda wumvisa aho ariho hose aho ariho hose ngo I love you I love you. iyo niwe muhanzi none niba ari kumwe na ntuza inde tubwira abahanzi uzi mu Rwanda njyewe umuhanzi cyane cyane nkunda mbere na mbere nkunda iriya ndirimbo yakingiriza MC ngo narashize turirimbire ngo narashize ngo nzakubera iteme nugera ahatebye nzakubera iteme narashize nanone indi ndirimbo nkunda iriya ntuza bita rebamo hano rebamo n'ubwiza iriya ya ntuza ya ntuza birakujabutse
matipe bagonga ninde wa mutipe bagonga baba we mutekereza uramwibuka ariko rebamo hano ntabwo wabwira abantu batakureba yandirimbo ntuzaba amatipe bagonga sifa igihugu turimo cyitwa gute twebwe igihugu tutuyemo hano turi mu Rwanda ari Afurika perezida w'u Rwanda yitwa nde yitwa Paul Kagame minisitiri w'intebe se yari yaza no kunsura ntagaza yitwa nde namumenya ntamuzi gute ntawe nzi igihe minisitiri w'intebe rwose ntawe nzi ryawe icyo nashimira Paul Kagame yanguriye mituweli iyo ndwaye ndajya kwa muganga bakamvura ikintu noneho dusigaye tujyana noneho kwa muganga ni irangamuntu sifa karame uyu munsi hari ikintu kivugwa cyitwa COVID-19 watubwiye ngo ni ikintu kibi cyane ni ikintu kibi ni ikintu kibi cyane rwose se ibintu bibi Nyiragongo urayizi ni ikirunga cyararutse biba bibi numva babikivuga sindanajyayo kukibona cyakora ahantu nagiye ndumva ari hariya mu majyaruguru mu karere ka Rutsibo nabwo twagiye mu mahugurwa njyanwe n'umugabo witwa Nosenti wa hariya mu Rwabuye mugahenereza nako mwahuguwe ikintu twahuguwe batubwiye yuko tubwira uturebe ndi ngomba kubareba batubwiye yuko ari ukwirinda ikintu cyagusuganya ikintu wakwirindaho mugenzi wawe ikintu kibi no gufatanya no kwirinda iki gihe bananyigishije no kuboha imipira ese sifa kwambaye agatambaro turabibona hariho n'izuba ako gatambaro ugakuyemo wakumva bimeze bite do nagakuramo ariko ni danje igihe gitoya hari icyo iyo nyogosho yitwa guki iyi ngiyi ni abasitari we yakunda abasitari cyane neza wabikoresheje kwani uzagenda usuhuriza kiziriye munsi wambwiye ngo narashize uko nanjye narashize uramukunda cyane nkibura umwana wanjye nahise nshiriramo ngaho mubwira araza kukumva mubwire ikiri ku mutima wawe ukibwire ikinyijemo icyo namubwira ngo Imana izamuha umugisha indirimbo ze muhamagara umubwire mu izina indirimbo ze zose muhamagara umubwire mu izina uti nk'umubwire ziranyubaka indirimbo ze zose nde kingije mu uzi zingahe imwe wayituririmbye iya kabiri niba izuba ribaye ryinshi yongera bikore kwa kundi nta kibazo ureba hano bitwaye iki ayo ni amarira y'urukundo ukunda kingije muzi ni ukuri k'Imana kubera ko mukunda warashize ko narashize bimubwire narashize mubwire umurande uzajye kumureba ese atuye he ngo nzajye kumureba atuye i Kigali no ku Kamonyi zamusanga ikirago mubwire tugushyirira ubwo butumwa arabwumva ntabwo yanyoherereza ariko kubera ko mukunda nawe wayishakira batubwiye ko ucuruza amakara itike ijya ku Kamonyi ntabwo wayibura cyane abaza agashoro noneho n'itanu ngaho rero sifa twaganira ibintu byinshi ntabyo wibagiwe washaka kutubwira bindi watubwira ikintu nababwira yuko mwebwe ikintu nababwira mujye muza mudusure no kuganira ni byiza n'urukundo ni rwiza reka burya niyo mutuganirije tuba twishimye kuri iri zuba ricanye gutya noneho twe igeweho bananyimye amavuta ngo njya kwigurira se radukara nkuramo ibirayi bya 300 nkarabira bura
amavuta y'ibihumbi 5 nzayigondera. Nzayigondera ko Sifa ubu ni saa 5:11 uramutse umenye ko ushigaje amasegonda 20 cyangwa 30 kugira ngo uve mu mubiri nk'uko twese tuzawuvamo, nayahe magambo abiri wasiguye? njyewe niyo yaba n'isegonda rimwe amagambo nasiga ndaze u Rwanda rwanjye n'abana banjye, navuga umubwira nti mbere mwana wanjye muri iyi minota ubu ndagiye. Isegonda ryaba ririhagiye, wavuga uti ndagiye, ariko mwana wanjye umurage nguhaye uzakunda u Rwanda, uzakunde mugenzi wawe nk'uko wikunda. Umujeri Yego. bakwita nde? Ahita Jambi. Nibyo zina ryonyine ufite? Manirabona Jambi. Manirabona Jambi. Manirabona Jambi tugusanze hehe ubu? Musanze Itumba. Mu Itumba. Muwe murenge? Wa murenge no Atumba nyine. Twahoze tuganira n'umuntu, iyo muhuye Sifa nka kuriya Sifa, iyo muhuye mubona gute? Yaduwe nyine kuradura rimwe na rimwe ubona nk'umuntu usanzwe nyine nk'umuntu nk'abandi, ariko urabona Janvier wowe urirabura pe. Sifa ni umuzungu nibyo? Ni umuzungu? Aya ntago ari umuzungu, ni ikibazo cy'uruhu nyine. Hari undi wari wabona utari Sifa? Njya mbabona nyine, ndababona benshi ariko ntago ari benshi cyane. Hari umwe mwasangira ibiryo? Aya hari umwe mwasangira? nta n'umwe, bitewe n'ukuntu nyine tuba tutarimenyeranye no gucana, nabo nkababona nanjye nitambukira, nta n'uwo ndanasuhuza pe. Urabanena? Aya ntago mbanena, ahubwo nyine nuko nanjye mba ngenda nabo bagenda, tutanazanye tutanaturanye. Ariko yatubwiye ko hari ababangamira. Nicyo wabwira abadukurikiye ku bijyanye n'uko bafata abantu nka Sifa? Icyo nababwira cyo ni ukubabonamo nk'umuntu mugenzi wabo nyine, nk'inshuti yabo, nk'uko nyine twese turi abantu. Nicyo nabwira abantu badukurikiye. Urakoze Janvier, ugira umunsi mwiza. Murakoze nawe.